Nitwa Kabo. Bimeze bite se? Oya, ibyo by'amavi. Icyo kizerekana nacyo ni za zindi zita za makeup. Akuviye nk'aya madage aba yagusuye, aba yavuye he ngo ntace? Ah, petit yangu, jurekana n'abazi za ntazame zara muri buntu sushana. Abana b'iyi minsi mwabaye uti amaviye viye bivuze iki? Niko mwana wanjye, ibyo by'amaviye. Comoka ukubanza witake wundi umusirikare. Oya, ibyo byo gucomoka se viye, ibyo bivuze, ibyo ntabwo mbizi. Niko mwana wanjye, sobanurira ngo amaviye, amahudu, ibyo ko ntabyo nzi. Mva wanje isazo, iyo ngo ni rwa rurimi bita Ikinyarwanda cy'imihanda umusa. Sushana. Ni hatari kandi ntigishaka ayayayaya, urukundo rw'umudari utagira n'ahadada, ayayayaya, urukundo rw'umudari utagira n'ahadada, ayayayaya. Mwana wanjye, reka nkugire inama nk'umuntu mukuru ugukurira. Rwose ntuzongere kugenda muri biriya birarizo n'imvugo z'abarara. Fata Ikinyarwanda cy'abakera. Bigucitse iyi fese iracyakubwira biki? Kapo, comokere nabi bigize. Ni idage mani ugirire igaho muri robot. Kane n'inzazano kapo, mva wacu Babiloni, comokera wundi nzi. Mwana wanjye, uranansuye koko. No, nawe nta Wemeye nama kwishinga nta nama njyagirana n'inkaga. Mwana wanjye, ndakugira inama ishoboka, we wanze. No, reka gendere, comoka kiveya kinzazano gusa. Igihe wapagaye. Wabagaye musirikare. Ibawe hagezwe washaka ko muri iki cyana niko kuri iyi minsi. Icyo cyane bakibonye bakibonye. Kibaho aho ikibazo ntakizi. Icyana iwabo bararaswa. Rwabo ni dawa. Ye baba we, ugize gutya ugacika wenda n'izo mbunda baba bakurashije, haba hari imitego nk'imwe. Ni bya bipeti byo mu gasima. Ye baba we, we nta kintu ziri. Aya ni ibyo ku gasone. Ye baba we, ahubwo we tubingiriyemo gute? Icyo cyana bacyita ngo iki se umusa? Kita queen wawe nyine. Icyo cyana bacyita kwi. Ye baba we. Kiriya cyana cyo kwa Ruziga n'umusa. Hariya rero, hariya ari ku kibazo rero, bagira imbwa uzi ko irwana n'ingora neza neza ukagira ngo Umusa barabyo bareka, ndabazi ni ingagari wangu. Kwibaza rero ukuntu uzabinjirira ubundi icyo cyana ndakibona. Igisa waranyibagiwe, si ni ukugenda tukajugaza kiriya gisaza tukakigira inzasaba. Nta kintu wigira nawe. No, urambwira ko uzaba ari iye mwana. Petit, wowe icya mbere ni injuga, ubundi ikindi kikaba mu mutwe ujya upofoka. Ubundi impano ya mbere ni urukundo. Susha. Kuva nje nkivuka sinigeze mbona mama wambyaye, namenye ubwenge mbona mbana na papa gusa. Pa, hari ikintu nashakaga kukubaza. N'ikizi mwana? Muri iyi minsi mfite umukunzi. Umukunzi se ni nde? Amwita Monta. Aha bw'abakobwa b'iki gihe, ubwo urumva iryo zina ryumvikana nimba ari Montana ninde? Montana. Montana? Yego. Yego. Ni uwahehe? Ni uwo muri Rusizi. Umuhungu se aragukundara? Yego cyane, kurenza uko yikunda. Ngumva iki? Reba ukuntu ungana, reba imyaka ufite, ubwo ushaka umukunzi w'iki? Ko si ubwo ko papa, ubu urashaka ko ukomera amahembe imyaka 25? Kiramufata. Hello baby. Hello. Meze gute se? Sawa. Iryo rizembe ryawe se ryabyemeye cyangwa ni bimwe byawe? Yabyemeye, ajije umunsi ndamubwira ngo kuwa kane. Ok, noneho we nushaka unubwire ko ejo tuzaza, gusa icyo nzi cyo nizeye ko tutazaza ari bimwe byanyu ngo murashaka iki, muzadutesha umutwe. Ndamubwira ngo Burya uri isongi, kera nanjye nari isongi. Afatiwe ntabwo ubizi, kiriya gisaza tugiye kukirya amakuru. Gusa ibyo kumuca inyuma ahita amurobora. Icya mbere ni uko kumusaba, urabizi. Gusa ririya zembe ntirikunanira, nuriteye rikakunanira ntabwo uzarara mu Rwanda. Apeti, buriya ndakwemera, uri isongi nkanjye kabisa, naribyaye ubundi. Noneho kanzegende. Ngende ngane na ririya rizembe, twumve uko rivuga, ntaza nkubwira uko byagenze. Noneho petit, ubundi ubu ngubu tugiye kujya turya inkoko tuyirisha amafi. Niko bimeze. Si ubyumva? Bya cyane. Kwa kundi njye nawe. Gusa usenge bataza kundisha imwarwa. Mwana waramwemeje. Okay. Ntakirya, ntakiryama. Ahubwo turasubira mvuye. Sawa, we urugendo. Agapira kanjye kari. Ndani vitendo, si maneno maneno. Leo nakupa kitengo kwa kufika malengo, umeziba mapengo kwa upendo upendo, E Bwana wanazingo. Ariko abantu babagera, yemwe abantu. Sabima! Yo boss. Ndi gukomanga, genda urebe. Boss, reka nze njya kureba umuntu uri gukomanga. Kagabo numvise gakomanga nk'aho ariko ka nyirinzu. Genda urebe. Urebe gikarumenye nata nkajyana pembeni. Kandi ukanzanire kabanze kiregura. Mukuzanira utumujyana pembeni. Urumva? Suri. Kanze mite muteza mu nje abana baga. Urifuza. Wenda basi ibyo tubireke, njyewe uje gusaba umukobwa wanyu. Ngo kuki? Umukobwa wanyu. Boss we, birakomeye. Umukobwa wande? Gusa uraseka, reka papa w'umwana, ibindi turaba tubiganira nyuma. Maana we mrembo nakujuza. Abavi. No. Ninde ukubwiye ngo wicare se? Aricara. Ko mbivuga se ukimyoza, ibiri gukora ni iwanyu? Icara. Njye musore wakunze umukobwa wanyu rero. Mukunda nkande? Ninde waguhaye uburenganzira? Igikondora amarangamutima si byarizanye. Mukwimye se? Umunyu base aho twamenyaniye urahazi? Ntabwo wandeba kuko ntabwo nshaka kuhamenya. Ok, noneho tureke amagambo, tuvugane, urashaka iki? Wanyu mufite inkwano zihagije? Inkwano ibyo biroroshye, kuko nidutubamo baradutije, n'umukobwa wawe umudutije ntacyo bitwaye. Ubwo uzaza nese tubiganireho. Kuko birahagije, mu gitondo ndarara. Tubitangira mu manga na yari gukingura amaze ikigenza mukatirana, ubu nje kumusura, ubundi arahari uwo mwari nihebeye, nanashyiriramo imari mukugira uko ari uwo mukobwa w'umutima uhora ibikari, mbonamo ibifari n'ubusitara, tuyu ni hatari, agomba kuba ari ubutubari. Umukobwa wanjye asanze umusazi nta n'ibyo azi abibonera. Ko mudasuza se, ntabwo mwatubonye? Impamvu tutasuje, hari igihe tugiye kubibwira, ahubwo niba bikunda mwankacika ijambo nkabarasi. Si ahubwo ngaho uvuga. Ewana, murakoze kunkacika ijambo. Nyine nagira ngo mbarasire ku cyatumye dupapara tukava headquarter tukisanga muri izi hood. Headquarter se, ubwo ibyo bisobanuye iki? Headquarter ni wowe mu musa. Aho tuvuganire. Nyine nk'uko mubibona, iki kirara cyanjye cyakunze iyi makuberi yanyu. Hano njye nabyaye makuberi, nabyaye umukobwa. Uyu mukobwa niwe twise makubero musa. Byongeye twanaburana, uno ni umukobwa wanjye, ntabwo ari makuberi. Ceceka wumve ijambo nje kuvuga kuko rifite agaciro. Nta kibazo, vuga. Nyine kuko yifuje yuko mwamumudukacika tukamutigitana forever, iki kigiyi cyanjye gikunda umukobwa wanjye. Twumvikanye ko ataje gusaba, yari yavuze ati wowe uze tuganire. Niyo mpamvu twe twaje twifunze ibyangwe, ibyo twanahanaguye, urabona yuko nta mugayo. Kwifunga Ahubwo bisobanura- tubwire niba umwana uri mu mudukacike twipapare. Umwana wanjye se? Hano zirahari se? Yereka umwana wanjye arahari, namugaburiye ifiriti iminsi yose yabayeho, urebe ukuntu angana, baragenda namukunda cyane. Uno mwana buriya rero kugira ngo akure, sha naramugaburiye, niyo mpamvu anganye gutya. Nugira ngo anganye gutya atari nta nubwo arya na byinshi. It was at this moment. Iyi ndara yanjye urabona narayitoraguye. Ariko ubwo nizere ko impano muzifite. Impano zo zirahari, zinahambaye cyane ahubwo. Ibyo kumutoragura si ubwo ibyo gihe birandeba, impano ze ziri? Impano zo zirahari nyinshi cyane. Ngaho se tuvugane, impano ze ni izihe? Impano tugakika ni urukundo, iki gihe umutoto wawe umusa. Gusa izo ni impano? Iyo niyo mpano ya mbere iba kuri iyi si. Wanjye ndacyamushaka, nta n'uwo naba Umva vieba. mbaye mubimye se. Umva vieba. Ntabwo mbahaye. Ntabwo bivamo se. Ibyo ntabwo bishoboka. Apeti yangu ndabona iki gisaza gikomeje kugigira, reka mbanze ngite mu bantu twicomoke. Viye, ugisigire raje. Umwana wanjye namubaha ko sibyo birashoboka? Njye mbaho umwana wanjye nabyaye mushaka gusa urwo rukundo winkoraho, mbabarira. Twinjira mu nzu twumvikana. Iby'impano se? Cyane. Nta kibazo. Yaragigira parika benzi waranga aragigira noti ndamena aragigira byose ku mwana waranga aragigira. Ye, uranzunga icyana se cyangwa na se? Gusa ngewe icyo cyana nta nubwo nagikundaga. Iki cyana buriya nta nubwo cyabaga iwanjye, cyabaga kwa sogokuru. Ikibaye mukijyane, ariko rwose mubabare. Vigisi gacira iki cyana twicomoke. Twigendere se, izo cyaze. Ndaza kumuzindira nyuma aragigira gigira gigira tujya no kumenyana kasi dusanzwe twicarana biratinda tuza no gukundana ubwo hose babizi tugendana najyaga musohokana viya agataha ubwo baguruka umwana akagaruka ndirira ati ubundi ubwo nigutankanira bituba imyaka yo kwikora kwigaragana n'inshuti nkikora nibyo ntazi ubundi njye nkabikora gusa wafata nk'utaranakura kajya unyinjirira viya gikomeza tukaganira viye nkinira rangarankanira funga umuryango ngo ninjira. Bucura bwanjye jye bwaramenze uparike benzi uzane na keshi. Bucura bwanjye jye bwaramenze ubaza aho yize hari hahenze. Bucura bwanjye jye bwaramenze.